Yesu ashimwe cyane ifite umusaraba uraho. Amuri Imana abane nawe kandi uyumve uyisegure uyararire uyumve cyane. Amahoro y'Imana ari atandukanye n'amahoro isitanga. Twagiye twicara abantu bakatubwira ngo hari ahantu hari amahoro. Naje kubona ko nta hantu haba amahoro na hamwe, amahoro ni Yesu yafite. Ndabizi bamwe mu turi kuvugana muri mu bihugu bikomeye byateye imbere tutarabigeramo, bamwe twajyaga batubwira ngo ni ahantu hari ibyishimo n'umunezero, kuko burya ibintu byose umuntu akora abikora kugira ngo yishime anezerwe. Ibintu byose umuntu akora abikora ngo yishime kandi anezerwe. Ariko nagiye mbona abantu biyahura bari mu miturirwa bafite ibifatika, ngasanga ikintu babuze si ibintu, babuze amahoro. Impamvu yo mvuze ngo Imana iguha amahoro, mbagira ngo uvuge ngo amen utibimbeho. Niyo mpamvu rero aho tugiye gusoma mu bice cya mbere Luka 3:7 wasage inkuru ya Marika wabwiye Mariya ngo urahuhiriwe we, niyo ndamukanye ngo yumva ntisanzwe ngo ariko baramubwira ubutumwa bamuzaniye. Imana yari yakoze inama mu ijuru muri famiye y'Imana, njye niko nyita ubutatu bw'Imana, njye mwita famiye y'Imana. Bemeza ko Yesu agomba kuza mu isi yambaye umubiri akavuka nk'abana basanzwe, agakura ariko yagera mu gihe cyo gucungura abantu, akamburwa umubiri agasubirana ubwiza bwe, agahabwa izina riruta amazina yose. Mariya rero atoranywa nk'umuntu w'umukiranutsi ugomba kubyara umukiza, ariko akaba afite ubukwe. Hanyuma rero Marika azanye ubutumwa twa Gabriyeli. Njya nkunda Mariya ukuntu yabyitwayemo. Mariya akimara kubona Gabriyeli nubwo yatunguwe niyo ndamukanyo, yamubwiye ngo uraho uhiriwe we. Ngamaze kuyimubwira noneho iyo ndamukanyo ngo yumva ntisanzwe, ngamubwira rero ngo ugiye kubyara umuhungu uzamwita Yesu. Bamubwira ko azaba ari umuhungu, bavuga izina zitwa, bavuga ngo azaba mukuru, baramuvuga ibyo azakora. Mariya aravuga ati se uyu mwana muri kuvuga ni uwo nzabyarana na fiance wanjye Yosefu? Ahubwo atereka dati siwe. Ati ntabwo ibyo byari gusaba ko Mareka aza. Ibyo uvuze byose urabikora, twibutsa Aburahamu isezerano wamusezeranije, mubwira ko azaba sekuruza w'amahanga. None warabisohoje nubwo waciyemo imyaka myinshi cyane, ariko ibyo uvuze urabisohoza. Buriya umva nkubwire inshuti yanjye, inshuti y'umusaraba mwene Data, ikintu cyatumye Imana ivugana nawe, ya makuru ufite y'Imana ni uko ibyo yakubwiraga yabonaga atari ibyo bidakorwa n'abantu. Imana iguhaye amasezerano ikayavuga, iba iri kukwereka ko ibiri kuvuga bizakorwa nayo. Burya hari ibintu abantu bakora pe ukabona barabikoze kandi bikanembera ndetse ni byinshi, ariko hari n'ibindi bintu Imana yonyine ubwayo yikorera bigasaba ko ibivugaho. Impamvu Imana ibivuga ni uko umujyi bikubwira ubona nta nzira bigira. Abantu benshi ibintu turimo uyu munsi yajyaga bitubwira ntitubyemere, ko twabonaga bidusiga bituruta. Imana ishobora gufata umuntu utagira aho aba, ubura n'amafaranga yo kwishyura inzu, bakamwirukana mu nzu ndetse igihe kirekire. Imana ntibitere isoni kukubwira ngo nzaguhawe hagutse. Ijya ibikora rero, yabwiye Abisirayeli yababwiye ati nzabakura mu mahanga mbacyure mujyi wanyu bwite, ntibazongera kubirukankana no kubajujubya. Imana ijya ibivuga ititaye ko nta nzira n'imwe nta n'inzozi wabona. Imana ijya ivuga ibintu bikomeye. Mariya rero bamubwira ko azabyara umuhungu akamwita Yesu. Naravuga ati se nabyara gute ntarashaka? Yarimo nyina yibaza ati se ubwo butumwa n'ubw'ubukwe batoya, yuko ntabwo agomba kuza kubikubwira. Imana ijya ivuga ibintu ibona izashyiramo imbaraga zayo, izashyiramo umwuka wayo. Yaramubwiye umwuka w'Imana azakuza gukingirize, niyo mpamvu uzabyara azitwa Uwera. Mariya rero icyo namukundiye yaravuze ati ibyo muvuze ibyo ngibyo muvuze bibeho rwose bibi, ntiyarwanye ntiyaburanye. Wibuke ko nta hantu yari bwigira abona na rimwe umuntu wasamye nda atagira umugabo. Ariko yaravuze ati niba mu ijuru mwabyanzuye mukabona hariho igikorwa nk'icyo mukantoranya, nibimbeho. Noneho Marika aramubwira ati ariko
tumaze imise tunabikora ibyo turi gukora ubu hari nabandi twabikoreye kangubwira imwe ne data buriya imana ikintu iki kibazo ufite hari abandi bantu yagikemuriye ubyemere hari undi muntu umeze nkawe ikibazo ufite yagikemuriye kirakemuka bahise bamuhariza bete rero bati hari undi muntu hafi aha baranaziranye banywe cyakwera nyirasenge abandi bavakwera nyina nawe yari umukecuru wa kera ushaje pe ndetse ku buryo umugabo we witwa umugabo itsewa Yohana mubatiza Zakariya yagiye n'impaka na marayika uwo marayika yaraherutse kwa Zakariya ajyanye ubutumwa bumeze nk'ubwo ariko kwa Zakariya ho hariyo umusaza witwa Zakariya w'umutambyi n'umukecuru Elizabeth bari bakuru cyane badashobora kubyara marayika arajyayo ajya kwa ubutumwa bumeze nk'ubwo barabyanga Zakariya yaravuga ati ibyo mubireke rwose ntabibaho ndetse baranamuhana kuko yanze kumvira Imana bamukubita n'urushyi yasohotse aho yari matambira ibitamba atabasha kuvuga kubera ko yarwanye na marayika yaramubwiye ngo marayika uhagarara imbere y'Imana nzabona uko kugira ibyo Imana yantumye taga Imana rero intumye kuri wowe ari imikino bamukubita urushyi kuko yanze kwakira ibyo Imana ivuze noneho rero uyu Mariya we icyo mukundira ibye birakomeye kuruta bya Zakariya. Zakariya nawe yego ni mukuru nakubyara nibishoboka ariko nibora ni umugabo n'umugore Imana yanabivugurura hari hengekereho hari ahantu nibora hari uruhengekerezo ariko kuri Mariya we kuvuga ngo umuntu azabyara atagira umugabo ntago bibaho ntago hari no mu buryo bw'ikoranabuhanga ku buryo bavuga ngo bamuteye intanga ariko Mariya avuga ngo bizabi byarabaye rero Imana yateruye Yesu imutereka mu nda ya Mariya nta mugabo uryamanye na Mariya Sanita bivuze iki Imana ihari ibintu igikora idaciye mu nzira z'abantu idaciye muri bwa buryo tuzi bwa buryo twamenyereye n'amasiyanse yanditse n'aba Imana ifite inzira ishobora kunyuza mu kisubizo cyawe idaciye mu nzira wasomye wumvise ikagukorera ikintu undi muntu atatanzemo ubuhamya Imana ifite ubushobozi bwo gukora ikintu ndimo natatanzemo ubuhamya ikari wowe gikorera wenyine reka nkubwire niyo niyo mana twamenye nuko iteye niko imeze niko yahoze nikwiri nikwigena akora reka bikubere ko wizeye nayo Imana igukorera ikintu wihariye guha umwihariko wawe kandi bikubere ko wizeye mu izina rya Yesu amen Not good at it, though, what to give.